kaze azahanga akize intambara yanjye nankubwire ubwire ukuntu waje gushingaraza uwo nguri gushaka niyo nanjye naje gushaka ikisha ijo gushaka rubanda rubanda ewe to umpa rubanda amabyo umpa kugusa kwanga umpa kugusa ariko abagabo baraguye naga kuma kugusa kuri iri uri gutetera ndanga uri gutetera kuriri kimwa uri gutetera ndiri ewe naragenze ndabona umva sibangaho umbyiri byinshi z'uko umva tuzaho ngaho tuzaho ngaho nje neje kugusaba amafaranga yo kugura imyenda y'umwana aya uri kwifuneshwa izina mwana cyangwa umuntu wamutwitanye nanjye shira hano amafaranga nje nje gushinje gushaka amafaranga icaranga yo kujya kugura imyenda y'umwana rubanda rubanda do wacecheka ukavuga ukanjambera umugabo intoki madam babari ntabwo ariyo ndi gusaba ndakwiye ndagira ngo ukize iyi ntambara uyu mugore ndashika kumubona renga shira hano amafaranga ngende Ngena ubundi nako rero nayinje kureba nje kureba amafaranga ndashaka kumubona arenga mubwira mama faranga nigendere nje niyanzanye hano nako ari we nje kureba nje kwirebera mubwira mama faranga va ahase ni muri banku je ngwiki Hanson yateye inda agomba kuyikorera icara ngo aho ngende nje nshaka amafaranga uranyumva neza Kigali we mbwira kigabo cyo gutera iseseme gusa uri kundeba iki se uri kundeba Mushari mushari uyu mwana aravuka kandi aravuka ameze neza yambaye imyenda myiza akure neza uyu mugore mbira ibyo shira hano ngira mu nzu inde winjira mu nzu we Ala, Baba yawe, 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 baba yawe
warahamagaye warabandu baraje mu gace nose ngubureba abana bari kwanga kwiga bari gutwara inda gute gute banga kwiga uri mudugudu ishinzi nose kwa nazengurutse mu ngo z'ababyeyi babo ababyeyi babo bari kubashigikira ngo reka uwo mubyeyi wanze kumwana ajya ku ishuri umbwiye nkazana nk'ibifaru byuzuye amasasu uwo mubyeyi buri nubuhe burero rukumuhande mwarasa akunanije ki uburenganzira urabufite wenda wenda uburenganzira bwo ndabufite ariko fanda wenda nari mbategerereje hano niba babo uza kazi nyene nari mfite ko gukora mu biro byanjye none sini akazi nakoze uraza kugakora akoro fande wenda nuko wenda barenganyaga abandi bantu abakobwa 40 nibiga abahungu 50 ngo birigo banwe bimugi muri zikariti nose wenda icyo kirago nagiye kumurenga ndagitanga ngereza gitifu ndabati gitifu hagere kumurenga ejo bundi gitifu yambwiye ko yakwenyeje batayo abadaso ashiraba polisi ariko ngo ni ngombwa nze ngo mwacu nawe ndasonezagiraga no sibyo bindu yarabikoze none yarabikoze anyoreza abantu akugwinda hari ikintu njye nibaza nkizo njiji wambwiye tukoherereza mashini gani igifaru kimwe hano cyahita kiharanga ibintu biri mu mudugudu ndago byozama ibyo kurasana wenda izo ngegere nizo niko bajura hari ikintu nawe ngiye gusaba ndavamo M23 wayejo ndavati wenda hari ibintu ndi gusaba byo twakora ndabati niba muri guno mudugudu wanje gwatera imbere abana bo kwiga baragabanyutse ahubwo inda bari kuzitwara buri kanya gute bajya gutwara inda yeba kewe nk'umuyobozi twashinze kano none se umukobwa azagarama mubwire ngo wari kugarama ngo wumva arajya kugarama gute ari kuwo muhungu bundu namwe mu bayobozi ari bindi muvugaga mu inda wenda ngumva mu rukudushya bese uravuze ngo abayobozi turi ibigo gituri ibisazi ngo nabwenge tugira ndabwo ariko mvuze rwose fane hakuzi kaka kanya fane kano kazi ngoraga murambembaga tuta uravuze ngo leta ngungu nago bugwe wenda su kwitanga vati wenda reka ngo rere igihugu niba mvuze ngo rere igihugu cyakobyaye igihugu cy'abasogokuruza bacu urumva ariko ntago wakambiye ngo umukobwa aragarama amuterinda abakobwa 30 bose nasa akobwa 30 baragarama ku murongo ngende vati ngo mvunze ngo menge izute akufande namwe muzajya mura wenda umuntu muravanga twe turabayobozi mu nzego zo hasi ngo mukuru ari kumamagara bigenze ute mubwira iki nyine nguko yarakohereje reka turebe tubanze tugere kwa kinuma kinuma yaranzuzuguye ambwira ko umwana we atabwo ako simbwi gusuzugura gutura umuyobozi uburenganzira twarare ariko uyibaye ko kwa kinuma iwabo ngo barabakire rero ndamundo umuvugaga mu mudugudu ubukire nago bukora urumva byo byonyine ko buri umuyobozi mwiza twashizeho ibintu byose byo imbwa nayiri iyo mbwa yagusuguzuguyire nge tubanze twanyure tugende atuye na nyirabutarore nawe afite abana nabo banze kujya ku ishuri izo mbwa ndazi unugara kwa kagyunguri nawe hari abana banze kujya kwiga ndako ndabivuze kandi bagiye ku murenge babahereza ibikoresho amakuru gahari barangije barabigurisha none nganje nori gukora nk'abo bana bo kwa kagyunguri iyo ucafuso yuzuye inkono ukaza ugahera ku mbwa yariyo yose ugakubita fande mwanyemera tukagenda tukabareba ahubwo nihagana twaduye umva reka nkubwire none nibyo gusaba amafaranga ndabiretse turabana muri iyi nzu rubanda kuri gufunga kuri gufunga jewe nabiteye ute ejo budara mu mudugudu bari gupima baje batanga cyane nanduye kandi ko imaze ameza ari ngongo iki mana yanjye wande na sida se Aruyunguyu wabeshe kugira muteye. Ubuse nanjye sinyifite. Wewe ntabwo twabikoze twasize wavuga ngo njye yakugezemo. Ngwiki, umva rero nkubwire. Umva nkubwire ikintu cyiza. Umva se nkubwire. Iyo sida yawe, sida ifite imiti tuzayunywa. Ngo ngwiki? Tuzayunywa. Ariko ariko hindukira hano nkubaze. Ntabwo njye iwanyu. Rubanda wafungura ariko uri urabizi ko papa yapfuye cyane
nundi nibaswe arapfiye ngiye bindeba kwiki bindeba kwanda turabana nago tubana inzu tubayibanamo wowe nanda ari najya kwikonesha njanje kwikonesha baranga ngo jana narwo agapipikanje kari kakura none ko jana gutaye akubundi uri umusazi uri ubundi ibintu watekereje cyangwa jana narwo ni tiramuri ngakeneye guteka ngakeneye guteka mana we tujya kumureba papa papa wabigutumye arakwitirika yabigutumye arakwitirika yabigutumye zungwe no wabigutumye njewe ndabivuze none utabivuga tugende mujye guteka tugende mujye guteka ko ntago murabite umunsi murabiteka ko ntago murabite twakuranye twarama nizuri he nizuri none sinje urukunzeza ko nize sinzoje nkaza kurinda ibijumba Ambga uwe ho ngo niwe uri kumenyera. Gacha gacha. Dugudu gose. Ijumba arabima. Gacha no bibi bana babarire. Nuge zimbere ya papa ranye. Tugende tugenda kwi. Nuge zimbere ya papa. Tugenda kwicu. Aho ka ambga. Aguruka. Uranje na. Duce he murugo ni. Sangeswa. Murugo ni he. Nimbga uwe. Murugo ni he. Bifa nta bindu taye. Kwizina y'Imana rabifashe. Unari wawe uranduye. Gacha gacha ndaga. Gudu kumaze iminsi. Gacha na urugo. Ndaga uranduye. Gacha na urugo. No si imaze iminsi ho ubuntu bwambe. None wowe ndaga ari bintu bicukuye. Inde. Bino ndaga Ta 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 ta
Matange guhinga mbaye. Ariko mana none baba baranyije. Baba baranyije. Akwikirikisi kandi guteka. Gutuma. Kunaje guteka. Umwana wese agomba kugusuzugura. Agomba kumuhahira. None ngiye naye nokora iki? Ko ngiye yaramaze kunzuzugura vuga ngo ndacyo ngikimaze. Mbese kora ko ise yarakomeye muri guno mujyango ndamundu muvugaga. Ngo murakize muri umudugudu ngugu gusigaye tukabayoboze. Eh. None se mwo kagira imana. Dore uwo mwana maze giye kinini cyane nanje naramubuze. Kenoma ndobeshe. Nageze hano dore no muri raporo mvite dore ngiye hano soma neza. Dore. Na dore nzimbiye kirego cyawo. Ntabwo nzi gusoma. None, akugira ngo nawe uzatwiga ku kibazo cyanje mvite, dore umwana wanjye rananiye, ahubwo muje muri kungubita majisho. Ari akunanira gute wotse? Ubu niyo bagiye gufunga. None se ahubwo fand. Resipariye ko rwe dukeneye. Mbere na mbere. Iyo ngibwa mu nkoro yimbwa. Dore bamuhereza uniforme, tumuhereza amakaye. Wowe wowe na ubigurishe mu bimwe mwemwe inzoga. Akosesha wowe. None se numwe ndikuje kwiga ko atari yagiye yo gari gara mu nzoga kamari. Oya ngo ngombaga kugajyo. Tugize abasaza nkamwe bibihone bibicucu uziko ntabwo u Rwanda rwatera imbere ngo muyobozi ngo mwabayobozi mwe jewe uragenda ugurishije ni forume njenge kubura inzoga njewe ngo bikayibiri hariya kandi none no kubyizana Desipari. Dore maze iminsi nanjye naramubuze ubwo arinzi ko ndaza kugushaka nimugoroba ukamfasha kumushaka. Njewe njye mvugisha ukuri ndabaza. Zandirirwa ndinzi afande afande mukomere cyane. Afande mukomere cyane ngize wuno muntu n'ukuri kw'Imana. Njewe papa yaguze umurimo. None ibishoba bya mu mutungo. Jesus. Umva gakomera.
Ndaraga majoro yose ndi mu bijumba ariko iyi mpisi nabuza hicaga ariko mana fande bivuze ngo fande kuva byazana na gashoro ka mbere yego umbe ngo ntanje sindamenya nuko bimeze ariko iyi mpisi bivuze naje mana fande Vinduri muzima. Fande, Mana, amatwi yawe yakuru gutoneza kandi yewe nawe nuko ari nasinze nako je nabikora ngo ngwiki ziragenda girishiro kiguca je wa boye cyane niza zane yinda inoke inoke niza zane si wore akira wende rebe reba nimbone je la gutere cyana ure karebi bayo ibyo bigira byose inzu turayibanamo akorero namwe namanze kamware bahantu mugiye gufatinda mu ngo mubone uko uje muzana zire nozi wagiye kugarama nabara kuba maheje uko nazakoreresha iki narabugiye aravuga ngo je ngo je ndajoshe kandi je ni kwabira nabikoze ndajoshe njenjoshe rero ubwo bwambira ari ubikoze imenya ko ari ikintu wasize munda kandi cyo kintu ugomba no kucyemera mama uru urumva neza Kadomoro mwinjira. Mfunguye bahita binjira kandi ndambisha. Umva urongera kunkubita icyo gitwe cy'igisheke cyawe. Ndasebe. Ibintu byamwe mugiye kubinzanamo. Ntabwo ngenda kugaramye ejo.
gira mukuru wawe niba ari mukuru wawe namase mbisi mugira inama kwa kwamba kututunga ari kujya kubikora nari ndi kumwe nawe mbaho niba mugira kwa kwamba kututunga wa mufashije sukazi kuzukazi bya ndabaza yona kari mwa bibintu nko ukoze ibiki urugisha cyakinchiri umugongo arantse gukora hava Jesus. Mana yarambye ndagwihandera ariko muyobo ndakiziga Muyobozi kuri ibukora muvunagura mwamuhana gute amashanyi kuri ribo. Ugu mudugudu gose nemeje kuguze ngo kandi kumwe n'umuyobozi kandi nawe mba ngufungishije kintu oya gose mumbabarire nge ubutahani undakurikiza mumbabarire kandi ko mukandage pistoli yacu mumbabarire ngo wese wambwa we ko gase nishaga fande wowe uzingo fande murangana sha nako niganye nawe uranyumva wowe urabura kudakora ibintu ufite gahunda fande dusimbuke tureba abantu niko byumva gose bana wanje mugiye kuna muvunagura koko nubwo yananiye koko mu mukorera ibintu mbindi Yakabandi magabo bazishingirizo Umva ngubwire kadomora kwande kwabitsigana bibazane kadomora mutsigana bibazane kadomo Umeje cyane ngiyende atuzambe ko mwana wawe yigiye kadomo Ngo nje mu mwana wange zambari Eh gura cyatu kugaraje kanigende rugo Subanu ibyo bintu Rubanawuki Nahuri buje ndakubwiye ngo ntahuri Kadomoro winjire muri inzu kwinjira namo Aseshari ukuri kugwa ngo muragire mu yoko Kwese iki se Ibyo bintu rukubwira jewe nanaburaye Ndose kubaye cyakomeza kunkora ibi bintu ko Narungo nariye Nazo ngo nitwarare tujibije Ko tuzabana Ariko barayaje no nakumiro karahangaha Fungura inzu twinjire Kadomoro yapfunze Ubundi baravuga ngo urwishigisha akora iki ararusoma Fande, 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 Fande
bateye abakobwa bandi bateye abakobwa babandi ndenda natwite yane bazaba abakobwa ye ndo guteye njano yoneye twara ryamanya nere naho se pikubyiye ndakubwira uti gute abakobwa bo muri uyu mudugu nawe urandenganya akubwiye ndarawe ari gundenganya Nu, nu, iar cu vango nu iungo, nu am nici o ne. Fande, fande, mukuvite, i-am zis că tu nici la noi. Uricuri fișa. Uricuri. Uricuri. Genera cu gîde. Uriga na cu. Mu iau băsii, bătu fungul iată cu înci. Ce ce cauți? Am să fiu. Ce ce n-am? Ișurin de jaba nani. Bine, băbă, mă duc cu ișurin. Voi așa mă duc la mine, băbă, te-am. Mu iau bunjo. Natania, mă ridicări DN. Eki? Muri gari diye. Kubera kutakome. Muri kubera kutakomeje kumanyo. Ndimuri baby, ndimuri baby, ndimuri to. Izagiwana ri. Warize kumana. Barinze bamamagara. Mu muyobozi rero. Aba bana ngukora yembi kugena abanyira butaruri. Yego. Mwabakobwa. Uwo mubyeyi ari. Namwe mwabuze ubwenge, muzakwipfurika kuri bano bahungu ngo babakoreke. Nako ndebeza. Ishuri nkabo jaje muneye. Ndebe ndufi. Yesa afande nabo gukundana bibaho. Gukundana bakagutera inda wiza ngahe. Ora kunda na wiza ngahe? Ageze mu gatatu kirimeje. Ako muyobozi. Man. Ibaze ukuntu uri ni gishoshwe. Naza ndabo ndi gusoma no kwandika na ngeze mu gatatu kirimeje. Fande oya, ndamuntu kwita ku mubyo twiwe. Ha. Uvugira uramvugisha gutyo we. Bo. Umaze gukuza ubonye utwite. Naza ndabo ngiye kubyara umwana. Wowe buretse gato fande. Wowe ubundi. Ega bukano we. Ekerano. Uyu musore nabanza dusobanurira rubanda ibyo ari kumushinja nibiki? Nabihakanye. Ucyo urabwira fandi hagurutse. Ahaguruka umubwire neza, umubwire. Uri kundeba ni seseme we. Wowe ukuri abana fandi seseme. Uri kundeba ni seseme. Vuka vuba se. Vuka. Ishuri ryakunaniye. Nakubwira ibyo ku ishuri. Ish oya, uri muzima. Hasa imbere. Ey, ngo utagukirise ro fandi. Fandi. Ariko nje nakubwira. Fandi. Yuza ni fuso yinko ni koko. Fane. Vuka vuba uri kuniza ni. Ni wa tsei. Eh, ni wa bateye? Ni wa bateye ni nda kandi. Nari fane nari nzingo ni bana bombi. Ngaho, ngaho. Urumva? Wagize uti. Fane. Fane. Uziko ruba nzakwica. Urukumesha amanota make muri guno mudugudu. Ako ngawe w'umuyobozi ibi bijya kuba bijya muyobozi muyobozi ako fande ni bika mukano wa Musafiri gafuba ako muyobozi mbashe ne fande kunjira ishati byo birakunejeje sore wa mumu ngenje ndi mukangurira abantu ngenje ndi kugira nkwereke kuntu ugomba gufata abantu fande ari kuvuga iki we sasa muyobozi Ikindi tugiye gukora rero fande. Nibyo ndi gushaka kuko aba bana mumeje kuba rero. Ibyo nyenza bona. Kuzima watoze ba. Oya aba bajyane twebwe turasigara hano. Ako mwako. Nako ngiye ndasigara hano uragi wanyu. Kuva cyane uvugira mu muyobozi. Kuva cyane. Ari jambo baguhaye. Kwavuze ko yaduteye nda twembise urasigara hano gute. Mbo nibyo nanjye nshatse kuvuga rero mu muyobozi. Yego. Ikindi mwadufasha reka aba bantu tubajyane hamwe naho baba bana bari batiga. Tubahurize hamwe. Twatinze kuko njye aba bana kubaguruka bana rata uva pande uvuge vuba pande akavuva wa musande mufate mufate pande pande kwagisha kwagisha reka nkubwire muyobozi ngo kumwe na soje pande kandi njye kuza kufunga yateye abakobwa nyize wa ishuri rirakunanije kwagisha namwe tugende sha tugende aracari mu mushuri tugende uracye imbere na guacha kumanyo azari byo bijo bura kagera ari kubijya we tugende bana burete patatu